Ariko ko tutirirwana, kuba utazi ibyo nagiyemo, ko utazi ibyo nkora, kubona ntashye ntahanye n'ibyo murya, niba ntashye naniwe wabigira urwitwazo, ukumva ko ugomba kungaraguza agati buri munsi buri munsi. Nyamara ubu uciye inyuma sha, nibwo wamenya ukuntu bibabaza. Ndaza gushaka akana gatoya nkashyira pembeni, ubundi nongera kwigaragambya kuriya, ngende ngasusure, ngakuramo ibivumvuri, nindangiza ngaruke. Mbwiye ngo urashaka ko tubikora fresh back, video yawe fresh. Nshaka kwereka akantu kugira ngo wishime. N'ubu password po, ubu byose bigomba kurangira. Ni akantu nyine. Ati ndabakunda, bye. Uzi ko nawe ugiye kumbera nka papa w'urugo? Yambwiye ujya he, ngiki ngo ahantu hose uba ujya wumva ngo ibintu birori, ngo ibintu uhora ujyamo, ngo yambaye se umwana n'abasore. Ubu nawe ugiye kumbera nka papa. Chérie, kutavuga? Ariko guhita ujya ukambwira ngo chérie n'ibintu usabwe gukora, wowe wumva uri tayari? Sinabona nakoze iki. Ubu se hashize iminsi ingahe tutabona? Ako chérie, nanjye iyo ushaka ntabwo nkubona. Uri kwihorera se? Oya. Cyangwa ukumpima? Iyo ntabwo nabikora. Ariko byumvikana gute ko umugabo n'umugore bashobora kubana igihe cyo guhuza urugwiro, umwe akavuga ngo simpari? Bite se? Chérie, reka. Nanjye kubera ko umukozi w'ikintu yakoze cyo kurya. Rero byose byavanaho urukumbuzi mufitiye. Kumbuza chérie, gusa ukuntu uje nijoro nagushakaga nca amazi. Uzi ko nari naniwe kugira ngo nkore iki koko? Urabona ukuntu naryamye, nkaba ntaryamye nk'uwapfuye. Nyine mpamvu ushaka icyo kurya. Oya chérie, ibyo ni ukuri ko ushaka se? Nyine chérie, uryama utanabuze. Ngo? Ntabwo woze, uryamye utuze. Si ibyo ndi kukunukira. Ntabwo ari byo. Shaka umuntu nk'ibikini ibintu by'abasheri ejo n'ejo bundi kamubwira gusa, ariko kumbwira ngo mwashwanye, nizere ko utazabimbwira. Sha, reka mubwire cya uriya munsi, mva niyo twashwana, niyo tutashwana, ngomba gukundana nawe. Ni akazi ke nyine, turashwana ariko ngomba kujya nawe muri date. Kuko si wiga muri nuza muri university si usoje? Yee. Si ubwo ni ibiki uri kwigamo, uri kujya mu bintu by'inkundo? Ese ubundi ikintu uri ushaka kumbwira muri make, uri gushaka kumbwira nyine ngo ndi mu by'urukundo, mbese wagira ngo ndebe gukundana nkora iki? Ibintu by'inkundo birimo kumenya kuri nanjye. Umva mubwire bya Si ukubeshya. Ibyo bintu byawe ukora njye ntabwo nabishobora. Urumva, wowe ibyawe nyine ni bya bindi bihita birangira ako kanya, ntabwo njye nabishobora. Kandi nyine nkigendera. Ntabwo nabishobora. Wowe niba warabikuriye, wowe warabikuriyemo, rega njye ntabwo nabishobora ubu ngubu. Kunsuza basi birimo. Niriwe neza, nta kibazo ufite se? Ariko mu gitondo sinagushuje ngiye kugenda. Reba amasaha wabikiri basi. Ariko umaze aya masaha naye umupolisi. Chérie, mukambwira basi wabigerageza akazi. Nabigize uretse ko kubaho. Chérie, ndagushaka. Ushaka mu buryo? Tuganira, ntabwo ukiri umwanya. Hmm? Ntabwo ukiri umwanya. Ariko kugira ngo ncurange ndi radiyo, ibintu byose tuganira nta na kimwe ukuramo. Chérie, nicaye hano ngutegereje, naza kuryama ariko uraje habe byibuze ko Aho ugira n'akabuno gakomeye, ubwo wiriwe wicaye aha ngaha ngutegereje murenzi. Eh? Gushaka. Kabiri kangahe se wirirwa ndeba buryo? Ndi umugore wawe. Ntabwo Wabyibagiwe? Ibyo usanzwe mbizi.